Uhoraho arakaduha ubuzima bwacu iminsi yose. Hahirwa umuntu wese utinya Uhoraho, agakurikiza inzira ye. Uzatungwa n'ibivuye mu maboko yawe, uzahirwa kandi byose bigutunganire. Umugore wawe azamera nk'umuzabibu warumbukiye mu nzu yawe. Abana bawe bazamera nk'ingemwe z'imitini zikikije ameza yawe. Nguko uko ahabwa umugisha umuntu utinya Uhoraho, wararaguwe umugisha i Siyoni. Iminsi yose y'ubugingo bwawe